ushobora kuvuka nabi ugakora nabi ugashaka nabi nta mugenzi musibejo ejo nzagenda ngo abimarane iminsi birabizi umbese ngo imubwire mbere iyo minsi ibiri nkagenda nkunguwe niho nakubitwaga iyo nagendaga nihuse akantanga mu rugo naraziryaga inkoni atitaye uko meze nindi gera hano umuntu wese akora akazi agira ngo ahembuke musho akora akazi kugira ngo ahembuke akora akazi kugira ngo yunguke kandi buriya n'ibiryo byo mu byo handi birakuza bitera imbaraga rero ibiri iyo ufite imbaraga urazaba igihe gishobora gutuma umuntu akwanga kandi atari ukuri mubi igihe gishobora kugutereka mu bantu bakakuvuga ko bashaka kubera igihe uhagazemo ariko iyo imana imanutse ikagukura mu gihe ni ukuri gabanya umusonga si yarabacanze yarabakaranze kugira ngo mu nzu y'imana hagere uko nabaye muraka uhaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka tubaha ikaze kuri channel inzaho kinyura ijambo ry'imana ubuhamya amateka agiye atandukanye nkuko mubizi rero tugenda duhura n'abantu bagiye batandukanye tukaganira ku buzima bagiye banyuramo dore ko inararibonye y'ubuzima banyuzemo ushobora kuvamo icyagukomeza nawe mu gihe gisa nk'iki ngiki ngusabe nawe utarakora subscribe kuyikora nuhatukurura hakora akazogera kaza ukagakoraho ukaba ubaye umwe mu bazajya babona videwo zacu zikigeraho iyo niyo nkunga ikomeye gukora share ku bandi comment like ububanye natwe umunsi ku munsi dushyigikira murebonere imbere yacu turi kumwe n'umubyeyi n'umumama ufite amateka yihariye reka dutangire tumuha ikaze tuguhaye ikaze kuri channel zawe murakoze cyane ne wari warazahaye se sana inzahara uzi icyo ari cyo aba ari ukuba warazahaye hanyuma ukaba uri kuzahuka nubwo tutarasoza kuzahuka ariko biri kuza birimo biraza cya mbere nta mahoro yesu aha abantu ayo ngayo wayabonye niwe uri kuvuga ngo uteka ubugari bikemewe kubera yuko uba uri muri ya mahoro iyi ni inzahuke kazi kuko ngo hari hari inzahuke z'abagabo noneho uri mushiki w'inzahuke urabyemeye ndabyemeye reka dutangire isengero badukurikiye mana mu izina rya yesu imbaraga zawe nizo duhamagaye muri kano kanya zigere ku mitima yose idukurikiranye abari hanze abari mu rwanda bose imbaraga zawe nizibaboneke muri uyu mwanya kandi nyakubahwa uri mu ijuru iri jambo uriherekeje imirimo n'ibitangaza kandi n'abaryumva ugire ubakorane mu izina rya yesu amen mana ishimwe ndagira ngo utangire wibwira abadukurikiye murakoze cyane nitwa Ingabire Grace ndi umumama mfite abana imana iduha n'umugisha abana bangaye Grace kugaragara nk'aho uri umwana w'imyaka irindwi mu muruho baraza abafite ntabwo wabankekera ariko ndabafite batanu ngo mu muruho abana buriya nimba ari ikintu cya mbere iyo uri mu muruho uri mu bibazo abana baraboneka ntabwo ugera rutangira ntabwo wiyeranja kwa kundi kwacu ntabwo biguhira baraza mu muruho baraza ariko imana ikababisha ikanaguha beza utatekereza uko wababyaye utatekereza ibibazo wababyariyemo bakaboneka bigakunda ndumva bindenze umuruho uzi cyane cyo umuruho cyane ikinyuranyo cy'umuruho ni iki ni ukuvuga ngo hari igihe rimwe na rimwe ushobora kuvuka nabi ugakora nabi ugashaka nabi ubwo ni ubusobanuro bw'umuruho ni mwaho hagati noneho hakaba hari kimwe gihagarariye ya miruho yose buretse tugende kuri kimwe ku kindi hari ukuvuka nabi wavutse nabi navukiye ahantu habi rwose bitaniye no kuvuka nabi ahantu habi tubwiraho gato ni ukuvuga urumva abandi iyo bavutse neza usanga iyo bagize imyaka cumi n'umwe iyo myaka baba babayeho neza babigisha uko bizagenda none njye nayigize ndi mu kazi ko mu rugo urumva nari ntangiye kubaho nabi ubu wogeje isafuriya byonyine wayogeshe iki yewe ushobora no kuyiranja ugafata agacanga buriya ni ivu ryoza isafuriya kandi gake iki ni ikimenyetso cyo kogeje isafuriya nagezeyo haranandera haranakurera harandera kuko nahabaye nk'imyaka ine nicyo wavuga ku mukozi wo mu rugo ni uwo kubahwa ni uwo kubahwa harimo abatabubaha sana wababwira iki nabwira nk'umuntu ufite amahirwe yo kugira umukozi amwubahe kuko ntazi uko bizagenda imbere nkanjye ntabwo nakabayemo ari neza ntabwo nagakoze nezerewe ariko nagakoreshejwe n'impamvu yo kugira ngo mama abeho kuko yaradusigaranye turi abana batanu kandi adusigarana papa amaze gupfa amaze kudusigarana araturera
biba ngombwa ko buri mwana wese aca ku ruhande kugira ngo mama abeho rero nawe ntiyarabayeho neza yahingiraga abandi ariko nk'ibyo 2500 nakoreraga iyo byasangaga avuye guhingira 500 cyangwa 400 cyangwa 800 byahitaga bigira imbaraga bigahita bituma abasha kwishyura inzu rero umuntu ukoresha umuntu ufite umukozi mu rugo kano kanya n'ukuri namwifuriza kumufata neza noneho ukanamuganiriza ko hari igihe tuba tuzikariho tugiye kuruhukira tugahita dusanga ahubwo twasanze izindi ezindi mbaraga zidutera kwiheba bitewe n'uwo turi kumwe nabasaba kubafata neza ngo nta byera ngo dire ko harimo n'abakozi batitwara neza bo mu rugo bibaho bibaho nabo ubona baba biterwa n'iki arega bireka nkubwire ubuzima buraryana ubuzima burasharira hari igihe abari mugani yaranavuye iwabo n'umuceri awureba gusa ko ari umweru atawuriki rero yaba buriya akitwara neza bitewe n'abo dukorera kuko bawujeze ugahita usanga kwa kujera n'ibihuje n'igihe wa mwana akaba yitwaye nabi ku biryo ariko ntiwamurenganya biterwa n'abo ese ikibazo ni ibiryo rero umuntu wese akora akazi agira ngo ahembuke mushuri akora akazi kugira ngo ahembuke akora akazi kugira ngo yunguke kandi buriya n'ibiryo byo mu byo handi birakuza bitera imbaraga rero iyo ubiriye ufite imbaraga urazamuka tuve ku kazi ko mu rugo uragira ati ikibazo ni ukuvuka nabi ugakora nabi mu mikurire yawe igihe utakubagirwa mu bihe by'imikurire cyakubabaje ni iki icyo nshaka kuvuga umwana w'umukobwa yageze imyaka 14-15 watangiye kuba umwangavu akagira igihe cyo kwitaho cyangwa iki ariko biterwa n'agahari biterwa n'igihari bigaterwa n'icyo asanze birashoboka ariko nkanjye igihe ntazibagirwa ni uguhera kuri iyo myaka 11 ndi mu kazi ko mu rugo urumva naragakoze maze kugakora ndataha sinahagumye ngiye sinigeze niyitaho kamazemo imyaka ingahe itatu ntangiye wa kane ndataha havu ifite cumi n'itanu n'itanu ndafite urugero n'itandatu hanyuma ngeze mu rugo ntabwo nahabaye igihe kinini ndi umukobwa urumva nahise ntwarinda muri iyo myaka mu myaka ingahe urebye si nka 15 ngiye kuza 16 kuko nafashe irangamuntu ufite umwana w'amezi ane ni ukuvuga ngo wasamye ufite 15 uwaguteye indurwa yarahari angana ate yari mukuru yari umwana mugenzi wawe nyine ntabwo yari umwana yari na mukuru yari ari hagati wabonaga afite gahunda yo kubana nawe se cyangwa kwari ukugushuka gusa ukabeshyanya yego yari ayifite navuga ko yari ayifite bigenda gute rero yarambwiye yari ayifite kuko yaranansabye aranakwa muri iyo myaka yansabye mfite indi amezi atandatu aransaba aranakwa arambwira ati icy'ingenzi ngiye nzagutunga tuzabana aza kubibwira mama mama arabyakira turicara bazana inkwano numva byari biriho aza kumbwira ko nimva kwa muganga nyine ndataha iwe neza byemewe kuko n'ubundi twabaga turi kumwe ariko bitemewe kuko nari umwana najyaga no kwa mama hanyuma rero ndabyibuka yagiye yavuye mu mujyi wa Kigali kuwa kane bakaba barashatse nabi cyangwa kwanga gushaka n'intambwe itera rimwe mu buzima ukayitera neza cyangwa ukayitera nabi Kristo akaguha amahoro mu mutima nicyo kinagukomeje muri aka kanya ukaba wahamya ukabwira abantu ko hakiri ibyiringiro kandi na nyuma y'uyu mubabaro n'ijuru ririho turababara mu isi ariko tuzaka tujya mu bwami bw'umwuka kandi ndetse no kuruhuka tugeze mu ijuru Bibiliya iratubwira ngo kurira kwararira umuntu ariko bwacya mu gitondo Imana ishimwe impundu zikagira gute zikavuga umuhanga yaravuze ngo umunyabwenge ntusekere imbere y'ushaka kurira hari ibyaguhangayikishije kurira ariko ntinyinyura seka yose kurira hari igihe na rimwe turira kandi bikanagaragara ariko dushima imana ko dufite uduhoza yaratuzigamye ntabwo ajya dukuraho amaboko mu byo byose tunyuramo aratuzigama akavuga ati nubwo bigenze kuriya ariko ngomba kumurwanirira mubona mbere amaraso arimo rero nanjye ndi mu bateye intambwe yo gushaka ariko njye ntiyampera ntiyaba nziza mugani wawe ati ni intambwe utera rimwe mu buzima iyo iguhiriye ni ibyo ariko niyo byanze wakora iki nta kindi kuko buri mubyizi kuko ntako aba atagize aba yagerageje byanga bikunda hanyuma rero urumva byaje kuba ngombwa
aragenda ndi umwana twongeye kubona umwana afite imyaka 9 atangiye umwaka wa 9 kuko bari mu mwaka wa 10 atangiye umwaka wa 10 nyine wagize imyaka 9 ubwo umwaka ushize nibwo muhere umubonanye umwaka wa 2020 nibwo twabonanye mu kwezi kwa 4 muri kino gihe cya corona iyo myaka yose nari narareze umwana ndi ngenyine nta makuru nta na telefone wakibaza ngo twahuye gute hari umupapa wamukoreshaga tumenyana niwe naje gusanga kuko naje nyano yaratuye ndamusaba ndamugira nti se umuntu witwa gutya ko yakoraga iwawe wampuza nawe arambwira ati yego naguhuza nawe ni kubera iki ndamufitiye umwana nawe ntabyo yarazi yarabyumvaga ariko yarabiboneye gihamya ubu papa rero niwe wampaye nimero ze ahita namubwira ati se umuntu witwa Grace uramuza ati ndamuze ati bite ati dufitanye umwana nawe ahita bimubwira ahita rero ashyiramo imbaraga ndamusaba ndamugira nti niduhura Imana izaguha umugisha hanyuma rero y'uwo papa abyumvishe gutya ahita ashyiramo imbaraga zo kugira ngo mpure na papa w'umwana njye wabo ku Gisenyi narahageze niho yari atuye niho mu rugo iwabo babona umwana Imana impa n'umwana usa nabo kugeza ubwo nubwo atarafite amakuru yaho turi cyangwa ngo anabishake ariko yari yarabibwiye iwabo yari yarabwiye iwabo umva n'umwisaba iwabo bari barabimenye ko yasabye nubwo tutagize amahirwe yo kugumana umwana rero turagenda buramwakira turataha rero nawe arubatse nafite urugo afite umuryango ya tugaruke ngo mu muruho harya abana bose baraza ubuteye indi ntambwe yishakiye indi n'abandi bana baraza urumva nyuma yaho nyuma y'uwo mwana angana n'agakiza kanjye ndumva baransengeye mutwite mitangizwa nsengera kwa Pastor Fonsi Girugari ndahasengera cyane Imana izakungirira neza ikanyivugana nanjye ngo nzakugirira neza nzaguha urugo ntabwo byatinze yarusohoje mu myaka hafi 19 mba ndongeye nyine nshakanye n'undi musore akageza dushakana bise ko mfite umwana akageza akamuzanira amabombo akatuvugisha nkabona ni amahoro biza kugira ngo ngombwa tujya kwandikisha umurenge urapfa kubwo impamvu nari buvugire hano kuri kamera mbo biza kugira ngombwa atanga igihe cyo gusaba mu rugo nabwo ntitwamubona twiteguye nk'abantu baraza mu class uraza gusabwa nabwo biranguye byose n'igisharagati utegereje igisharagati arya niya matente ntabwo twa icyo gihe nta matente umuntu wagiraga amatente yabaga ari umuntu ukomeye ahubwo ni kwa kundi nyine ufata amashitingi ugashinga nta kibazo nicyo gisharagati mbese mwiteguye n'abakwiteguye ushyira babusize aho ngaho abanyambarira ni abateguye mutegereze umuntu muramubwira yari yatanze 31 zo kuza gusaba aza kumuhamagara arambwira ngo nasi mirongo yatanze 31 itariki kuri 30 mwaravuganye twaravuganaga yari yambwiye ko arahagera saa tanu nibwo yamakaniye ngo biranze amafaranga ntayabuze saa mbiri za mu gitondo twaravuganaga kariburozi saa yine saa tanu twaravuganaga niho nyine yambwiye ati ndabona biri kwanga amafaranga yanjye uwo nayahaye ntabwo ayampaye biranze umuryango byakira ute ikintu bakoze nyine baraninjije mu nzu barambwira ngo bibaho cyane ko nari nitabye telefone ndi kumwe n'abandi bantu babwira mama ko bitagikunze mama we ni kwa kundi kwawe ko yari yarahabutse ndi mutoya n'ubundi kwizera ko ibyo bintu biriho byari byamugoye aho yigiye no gushaka n'ubundi ndi mutoya avuga ati nta kundi ihangane ubwiherezo mwaje guhora gute iherezo yaje kuza nararakaye urumva ntabwo ibyo bintu byaba ngo mwongere mwite uwo mwanya narababaye cyane maze kubabara aza kuza buhoro buhoro buriya ushaka babiri ateranya abantu b'inshuti nubwo hari harimo ibibazo ko twari dukundanye cyangwa yarambwiye ati nje kugukura mu rugo urumva umuntu wari ubyariye mu rugo guhita ubona umuntu w'umusore uhita wumva hari izindi mbaraga uhawe mbo aza kuza arambwira ati hangane nubwo biriya byabaye ariko ngiye ndacyagukunda mbese urukundo rwarakaye arongera ararucanira nanjye sinanabyumva kandi wenda byari bimenyetso muri bimwe nari impawe byo kuba nahagarikira aho ngaho kuko ndabyibuka ikimenyetso n'ubundi cya mbere nuko nahatarutse ajya kunyerekana iwabo hari ijambo nahakuye ryari no gutuma duhagarikiraho iryo jambo ni ngiye ndabyibuka yaravuze yateranyije umuryango atuye niwe nshuti yanjye havamo umuntu umwe aravuga ngo ese yaguteye inda kuri kuza hano vuba vuba kandi ndi umuntu waje kwerekana w'inshuti ati se uratwite umuntu abimbaza
umwe mu bo mu miryango ku muntu bari babonye nk'inshuti navuga ko aho nari mbonye umukazana aho nari kuvuga ko hari ahantu mbonye nahitana narekera urumva hazaho rero no kwandikisha umurenge biranga hazaho no kumbwira ngo azaza gusaba yavuganye na muri wacu byose nabwo biranga urumva mu by'ukuri nta kimana itari yako nta kintu ntari itari yanyere mu yandi magambo ntiwumve imana ntabwo numviye ahubwo nagendeye mu kigare cy'uko mbonye umusore narabyaye iyo nza kwitonda rugezemo rero hanyuma aza kumbwira ngo ngwino tubane kuko ibindi byose byanze hari impamvu iri gutuma ibi biba hari ngo nari nahaye amafaranga arayanyimye ngwino tubane nibabona twahageze bizacogora ibindi byose tuzabikora tubane naragiye da nagiye ari nimugoroba turagenda nsanga nyine yabwiye abantu nka bane ko ari bushake ndahaba ntabwo yari yiteguye kuko nibwo yari avuye kwa mama we yari umwana ukiri kwa mama we ibikoresho ntabyo yari agifite ndibuka ko ngenda umugeni naryamye ku nkarakara ariko ntacyo byari bintwaye kuko twari dukundanye numvaga nta kibazo mbese utaha mu rugo rushya watashye kuri rukarakara nasanze igitanda ari nkarakara hariho bya bishyimbo nyine ukuntu biriya bakuramo ibishyimbo bahura amagana heza ikinyinyi muri kigali muri birembo ndahabona wajyanye igikapu se cyangwa ugiye nk'ugiye kumusura oya ubwo najyanye ipasi irimo amasahani n'igikapu kirimo imyenda yanjye ubu urigenda mary wamubwiye ko ugiye mama yanabimenye ahubwo nagezeyo uwamperekeje niwe nabwiye ngo ngera uhindukire ujye kumbwirira mama ko nashatse ntabwo mama yari abizi yabimenye nagezeyo arabyakira nyine numva nk'umubyeyi ntiyabura kubabara ariko byaje kurangira nyine abyakiriye turabana urumva sinageze umwabyaranye abana bangahe bane none nta ubusa ni danje umubumbe ni danje ni wowe ujya ubivuga ati umubumbe ni danje hari bimwe bijya bigera mu ngo zirimo ibibazo gucishamo tukamwenyura tukagira gute ni mu buryo bumwe bwo gukomera kuko wababara ukabihindura iki nta kindi washavura ukiyungura iki kimwe muri byo ni ukwikomeza njya mbwira ukakira njya nkunda kubwira abantu ngo hari igihe kigera ukikomeza kuko ntawe uba utegereje gukomeza ugukomeza ariko nka pasiteri kambwire ngo komera haracyari ibyiringiro kuko twatangiye tubivuga nyuma y'ubuzima hari ubundi kandi baranakuze mbonye nawe uri kirimo mutoya bivuga ngo bazakora biri kuza birimo biraza ntacyo bakibaye dushingiye ko babonetse tugashingira n'aho bagejeje imana tubaye tuyishimiye aho igejeje ikora ni ryaje muri banga ntibaye igejeje ikora turayishimiye tuba tugeze gute tuyishimiye umuto angana turu umuto afite umwaka n'amezi atandatu urumva byaje ntagakishwa n'umusoro agakurikiranwa n'ufite itatu n'amezi agakurikiranwa uwine n'amezi ariko ngo bajye bavuga ku mateka akomeye amateka urumva nagezeyo umwana nabyaye yagejeje igihe ni umwe kuri we imfura ye niyo yagiye yavukiye igihe izindi abandi ntabwo bavukiye igihe hari uwo babiri n'amezi arindwi undi umwe n'amezi umunani kumwe abantu bavuga ngo amezi umunani ntabaho ndashimira nyagasani kuko yambaye umwana w'umukobwa w'amezi umunani amumpa bigoye aramumpa uwo nguwo w'amezi umunani ni nawe narwariyeho umuvuduko w'amaraso kuko mu rugo rwanjye ntabwo nzi kubaka ariko aho ngeze ubu ngubu ntabwo uzi amahoro yo mu rugo ariko kubaka byo urabizi iriya amahoro yo mu rugo kuko ni ibintu bitandukanye hari uko umuntu atazi kubaka ariko ukagerageza bikanga rero aho ngaho niho ndi kugerageza waragerageje biranga ubona biranze ariko ubundi wari wubatse nari nubatse kandi nubaka kandi waranakiranukaga narakiranukaga ariko si bimwe mu bibazo urisobanura neza warakiranukaga neza cyangwa wahoraga mu masengesho gusa gusenga nibyo biryo ntabwo twavuga ngo twabireka ariko hari igihe umubyeyi ajya mu gusenga mu kuvuga ubutumwa ntakiranuke neza yewe cyane ko ngenda nabuvugaga ubwo niyo wigenderaga ntutahe kare natase nkabyarane cyangwa ukaryamye arabyara urumva naragiye
urumva naragendaga pe ariko gataha iyi narataha kuko niyo nakoraga urugendo rumaze iminsi ibiri ntigeze ndumubwira namubwira nti nta mubwiye musibe ejo nzagenda ngo abimarane iminsi ibiri abizi umbese ngo imubwire mbere iyo minsi ibiri nkagenda nkunguwe niho nakubitwaga iyo nagendaga nihuse akantanga mu rugo naraziryaga inkoni atitaye uko meze ntindigera hano unatwite yaragukubise yewe ubwo bose nababyaye kubera inkoni abo batatu nababyaye kubera inkoni bakaza ari primateri imana ikabampa imana igakoresha abaganga kibagabaga kinyinya sehashika ni ahantu hose bagiye banyakira ariko ntawe mbwira ngo ni inkoni babwira ko nyereye bambaza ati bigenze bitewe uyu mwana kuko amezi ane nge nabaga ntwise amezi ane wavukiye arindwi bwa mbere yagize amezi ane mpita ntwara indinda nawavukira ngahe umunani mbese bivuze ngo mu by'ukuri urumva ntanagerageza wagira ngo umwe naramubyaraga hasigaye mu hanyuma imana ikabakoresha bakanyitaho ubwo rero w'amezi umunani ndi nawe nagiriye hypertension mba mu bitaro nk'igihe cy'ukwezi ngo ari umuvuduko w'amaraso kubera ibitekerezo atari umuvuduko wabona mu biryo mu munyu ari umuvuduko gusa nyine w'amaraso ukabona mu kanya mvuye mu materaniro mu wundi mwanya ukabona mise njya mu bitaro kuko nayiburaga n'icyumba cy'amasengesho kuko ikintu nze ni ugusenga nsengera abantu tugasengana kandi imana igakora niyo mpamvu imana ntabwo ijya yita ku munzani uriho ipfa kuwukurindiraho ikaguhuza n'ufite umunzani ahubwo na ruto wawe kandi ikawusubiza wowe ugasigara hahandi ariko ikahakurindira ntusebe cyangwa ngo upfe ikarinda rya jambo yavuze ngo nzakurinda ni naho ngaho niyo imana yandindiraga hanyuma imana yaba yarantunze ndi umuntu wariwe n'inzara ndayizi yewe inzara ndayizi kuko nariye imyembe idakomeye iriya itaragera igihe cyo gucibwa wabonaga umunyu usiga se kabandi basigaho ni n'agasupadipe buri iyo usizeho biragenda ntabwo wumva bwa busharire usigaho bigakunda umunyu ushobora guhita wumva ikirezirezo ukuntu ariko buriya iyo ufashe ugasigaho supadipe ya senkanira y'umutuku bwa busharire buragenda ukaryo ugahaga rero numva narabiriye igihe kitari gito ariko icyo gihe nabiriye nari mfite amahoro nari ntaramenya ko umugabo akubita umugore nari ntaramenya ko abantu bashwana ntabwo nari mbizi yajyaga gushaka akazi kuko ni umufundi yajya gushaka akazi akagaruka ati ndakabuze nahagaze ku ndege biranga akagaruka nkavuga nti nta kibazo ariko mfite amahoro numva nta kintu bintwaye kuko yagerageje ahubwo nyine ni uko ibihe bigenda uko bije aho naryamiye kuri matora nagiye mpindurirwa ubuzima nkahita mbona ni burya n'abantu bakize bafite ibindi bibazo ariko imana ikadukomeza birashoboka rero ko haba hari uri aho ngaho ntambutse yiringire nyagasani ibyiringiro biracyahari ku muntu wayo yamenye kera nubwo tutavuga ngo turashoje kugeragezwa reka twigarukire mu murimo w'imana ni ibihe bihutazibagirwa wabanyemo n'imana ukavuga ati nanjye nibutse iki giterane iyo nibutse ibihe byo gusenga iyo nibutse uyu munsi ndi gusengera mbese hari ibihe ubundi bigaruka mu muntu bikaba igishyikamutima gikomeza guhora kikwereka imana cyane ari indaha mbona byakomeye mbona imana mbese mu yandi magambo akanya gato tuvugira imana neza turashima imana iguha umugisha twagiye tuyibona bitandukanye muri iyi minsi ndi gukomezwa n'ijambo riri muri Hoseya rivuga ngo niyo yadukubise kandi ntizatwomora zaduhembura tumaze kabiri ku munsi wa gatatu izaduhagurutsa ndashimira rero ahigejeje duhagurutsa imana ihimbazwe ibihe ndashobora kwibuka ni ibihe bya 2016 na 2017 na 2018 ni ibihe bindi mu mateka ni ibihe nabyibuye muri mu gihe hose nawigeze ubu ndi gushimira imana ndi munini ubu nanjye mbasha kugenda nkumva niremereye imana ihimbazwe ni ibihe imana yagiye ingabuririramo abana kandi bikomeye ni ibihe imana yamuje n'umuntu akajya amaka wunga nkakarya kandi nkumva ndanyuzwe ni ibihe nahuriyemo n'abantu bari bafite ibibazo birenze ibyanjye cyangwa se ngewe mbarengeje ariko imana igakoreramo sinzi ukuntu nabivuga ariko nigeze nsengera samuduha urahazi nandika urupapuro rukomeye cyane mbwira nyagasani ngo ndashaka ko tuganira imana irambwira ngo ndumva nanjye nshaka ko tuganira ndi gusenga cyo gihe nifite inda y'amezi arindwi nsenga mbwira nyagasani ni nayo minsi nabyariyemo nsenga mbwira imana ndashaka kukubona bundi bushya aho hantu imana yaranyiherekeye nibwo bwa mbere nari ntoye ibihumbi bibiri kuva mbayeho kandi byari bitewe n'impamvu nari mbwiye imana ko nshaka kuvugana nayo nari nshonje cyane aho hantu imana yari igaragaje imana rero igikora ibiruta cyane twebwe ibyo dusaba igaherekeza n'ijambo yavuze kurinda
irishohoje ikarinda nubwo yaribwiye rero nibi nge nabaye mubi igihe igihe gishobora gutuma umuntu akwanga kandi atari ukuri mubi igihe gishobora kugutereka mu bantu bakakuvuga ko bashaka kubera igihe uhagazemo ariko iyi Imana imanutse ikamukura mu gihe ni ukuri gabanya umusonga ikavuga ngo ndakurinze ikavuga ngo ndakurwaniriye kandi ikaturwanirira bikomeye mu by'ukuri nshobora kugenda mu nzira ukundi urabona nta bibazo mfite urabona bizoma duhuye bitewe n'igihe ariko mbere naragenda ukagira ngo ndaza ukaba wategereza atari kuri grace ukagira ngo ndi kugusanga kandi ndi kugenda bitewe n'igihe narindiyemo ariko ubu ngubu byanga bikunda hari icyo byo nyine nubwo nanyuze no mu gihe gikomeye kampa abana kandi kampa abana bakiri ubuzima turimo uramfite uko wababonye ni abana nishimira Imana yashatse kumpoza iyo nza guhura n'igihe kingoye nkababura byari kumbabaza ariko ndashimira Nyagasani bana ni umugisha ejo wasanga harimo abaminisitiri n'abakire muri iki gihugu cyangwa igihe bivuga buriya uriya umukobwa muguhaye mukavugana tubigire ibanga mukavugana byonyine mukaganira wahita ubona ko hari icyo Imana igambiriye nubwo byaba bigoranye mu mikurire ariko Imana ibavugaho twinjira mu gusoza n'icyo wabwira umudamu uri mu gihe nk'icyo wari urimo uyu mudamu uri muri iki gihe nk'icyo nari ndimo ntabwo nagitambutsemo ariko yagabanyije umusonga urakoze uyu muntu uhagaze aha hantu abantu babona atava uyu mumama wa undi ujya kurabura akamubwira ngo twajemeje kandi mbabura yaka kuko wabaze yuko amakara agiye kuyamaraho ariko se byigeze bikubaho rimwe se ntabwo navuga ngo wasuhuza umwana yasuhuza ngo gakarya k'amazi karaje aje gusaba amazi byambayeho kugeza ubwo n'umwana ahagera agera mu rundi rugo ko njye harigihe nigeze nsenga amasengesho ariko yangiye mu mutima kubera ikibazo nari mpagazemo bituma njya gusaba ibiryo mbwira umumama ntimba ibiryo nasenza yirindwi kandi ntayo kuko nabonaga ko abana birangiye ndamubwira nti nk'ibiryo nasenze ayirindwi ntetse nkareba mu biryo nayasoza kandi kwari kugira ngo ndamirire abana urumva rero igihe nta hantu kitakunyuze uyu mubyeyi rero uhagaze aha hantu muri icyo gihe nifurije gukomera yiringira Imana ibyiringiro biracyahari biracyahari kandi nubwo bimeze gutyo ntabwo Imana yigeze imukuraho amaboko Yesu yavuze ijambo rikomeye aravuga ngo niduhumure kuko yatumenye rero nawe ndamuhumurije yamenywe n'Imana ibihe byo biragoye ku mukiranutsi kuwa cyane ko nari nzi ko umurokore atajya ageragezwa nari nzi ko ivuze ngo urakijijwe mbese ubutambutse urundi rwego ariko nasanze kugeragezwa k'umukristo ari byo biryo mwifurije gukomera imbaraga z'Imana ziracyamuriho kandi mwifurije kugubwa neza kuko Yesu aracyamufite mu biganza nawe regare buriya hari umuntu twigeze tuganira arangije arambwira ati ni ukuri nubwo waba uri mu bibazo bigoye nubwo waba usuzuguritse ariko natwe ubona tugendera mu modoka ntitworohewe bivuze ngo rero ni Imana ikurindira muri byose kandi njya nkunda kubwira abantu ntabwo Imana izigera uyibona iguhagaze imbere Imana izakoresha abantu babashe kukugeza ku mugambi w'Imana iguteganyijeho rero nahumure nubwo ahagaze ahantu abantu babona ko yapfa nubwo ahagaze ahantu abona inzira zose zifunze ariko Nyagasani aracyamufiteho umugambi mwiza aracyafite umugambi wo kumuhumuriza aracyafite umugambi wo kuhahagarara akamuneshereza ntushaka ko twinjira mu mwanya wo gusengera abantu bari muri icyo gihe hari ababaduhaye ibyifuzo hari ababaguhaye ibyifuzo hari n'uwaba adukurikiye muri aka kanya ikiganiro cyawe cy'ubuzima wawe unyuzemo kuvuka nabi ugakura nabi ugashaka nabi ni ibintu bitatu uyu munsi tuvuzeho kandi ndahamya ko tuzakomeza kubana tuba muri izi miryango tufatanya n'ibihe byiza byo gusenga kugira ngo dusengere abantu Imana igira icyo ikora niyo nyiri humure Yesu yabwiye abantu nk'uko bivuze ngo muhumure narabamenye kumenywa na Yesu byonyine nibyo bihagije utagira ngo basengere Mana yacu uri Imana ishoboye byose uri Imana ivuga kandi ugakora nsengeye imitima yose iri mu gihe ni igihe sitisanse batakisobanura ni igihe batakikuraho bari ni igihe bahagazemo kibagoye ariko barakwiringiye iyi mitima yabo ndayisengeye kubera igihe barimo nubaneshereze kandi barwanirire bimenyekane ko hari Imana bamenye imbaraga zabo ziboneke abaduhaye ibyifuzo abagiye gukurikirana iki kiganiro hari igihe bayisanga muri ibi bihe twanyuzemo reka imbaraga zawe arizo ziguma kuba bugufiya kandi
ugume kubaneshereza ugume kubavugira aho batakivugira mana iyi mitima yose ndayisengeye ni mu izina ryawe Yesu Kristo amen amen hari uwakenera kumugirira inama hari uwakenera kwamufasha ku bihe byo gusenga hari uwakenera kuganira na haba inyunganizi ku biganiro by'isana mitima tumva babaha nimero tukugirira umugisha murakoze cyane nimero yanjye ni 0781 9972 0781 9972 ya Imana y'amahoro ibaho umugisha mwinshi umukozi w'Imana mumaze kumva ubuhamya bwe ukubiye mu ijambo rivuga ngo haracyari ibyiringiro humura nawe haracyari ibyiringiro mwamagare muganire kuri iyo nimero amaze kuvuga iyo yanditse aho ngaho urayibona ku kiganiro usabe nawe utarakora subscribe kuyikora no hatukura urakora akazogera kaza ukagakoraho ako gafite amata ububaye umwe mu bazajya babona video zikigira inkunga ikomeye ni ugukora like share ku bandi ntukabyihirane naho utaha amen.